twebwe ubu turi tayari ni nkaho twageze kuri stade nonaha ubu ni nkaho twageze kuri stade isaha ya match iratangira twagezeyo ubu ngo tugiye kubanza tunyure ku bashuti bacu bandi tubana mu gufana peri ubundi tubanze tubarebe tugereyo icyo nkubwiye cyo ndayikubita kandi ntibunavuze ngo ndase nibitego umva nibitego bitatu noneho natangaje nge nta nubwo ari no kumbwira ngo nibitego bitatu nibitego bitatu hanyuma biratindwa nande ngewe umuntu mvuga utsinda igitego wa mbere wa mbere utsinda igitego kwagi wa mbere utsinda igitego iruboneka ruboneka jambuze yes aha icyakabiri reka twongere tubashimire cyane twizere ko mumeze neza cyane inyarwanda mu mujyi haga kuri gare ya Nyabugogo duhuye n'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club bagiye kubakina umukino utaza kuba woroshye ni umukino uza kubera kuri Kigali Play Stadium uzaguhuza ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Polisi igikombe cy'intwari mbere na mbere muditeye twavane gufana ikipe ya APR mudu ni neza dore nawe urabibona kandi ntabwo ari ngombwa ngo twirirwe tukubwira ibintu byinshi cyane urabizi ikipe ya APR ni ikipe itwara ibikombe none iki ngiki ni igikombe cy'ubutwari uyu munsi ni ugukupita twigendera hanyuma reka duhera ngo witwa nde ye nitwa Bongo Kiss aka Afande Bodyguard Rujugiro urayivuze ngo Bongo Kiss abisobanura iki Bongo Kiss ni izina ryanjye ry'akazi hanyuma baturutsaga nahe Yeye mbani ni Nyamirambo man. Nyamirambo. Hanyuma tubonye hanga ku muri stade kumwe nandi. Yendi kumwe na Afande Chojesh. Hanyuma hagati yawe nawe ni nduri nzundi. Nuvuga ngo ubu ngubu iyo turi ku kazi, turi gukora akazi kacu. Ntago tuvuga ngo ngo ingu yari inzu yu twese turarindana. Buri muntu wese arinda undi. Yego. Ntago tuvuga ngo ngo oya buri muntu wese arinda undi nta kibazo hanyuma ku munsi cyangwa se kuno mugoroba ekipi ya APR guhura n'ikipe ya polisi ku mukino wa nyuma ngira ngo nubundi ubwo muruka gutwara iki gikombe nubundi ubwo cyabaga ari umwanya twaye munganyije n'ikipe ya Kiyovu Sport ariko bagendeye ku manota hari mwaka wa 2020 ubuze neza cyane hanyuma kuno munsi mujya ngo n'ikipe ya polisi irakomeye cyane munakurikirana ku rutonde rwa shampiyona murumva mumeze mute mwiteguye mute kwane rw'abafana ibyo kuba polisi ikomeye byo ntago bitureba twebwe icyo tureba ikipe yacu tukavuga ngo ikipe yacu igomba gutsinda buri mukino wose tugomba kuwutsinda ibyo kutubwira ngo ngiranganyije ntago tubishaka twe dukeneye ko ikipe itsinda nta kindi imikino yose ikayitsinda n'izo hanze tukazihonda nta bindi umuntu ashaka kwibaza aka kanya duhere kuri mudu nk'abafana wenda mbonye muri aha ngaha muri rusange hari dutangire kuri mudu yanyu kwanza twebwe twahereye ejo nimugoroba nta nubwo twaryamye twe tugomba gukora ibyo tugomba gukora ni ikipe yacu kandi ni ikipe itwara ibikombe ntabwo tugomba kuyitererana kandi nk'uko tuyikunda nta n'umuntu uba ugomba nyine kuturusha kuba twafana ikipe yacu hanyuma shyiraho kamarori tugende we kamurore we kamurore we kamurore ramba chero ramba chero ba we kamurore akaririmbo kanyamukandagira nyamukandagira mu kibuga kikarase mitoto iyo urebye mu izamu inshundura ziranyeganyega APR dukunda ubaye ubukombe mu gutwara ibikombe natwe abafana bawe tuguteye ingabo mu bitugu komera komera tukore hafi tuguteje umurindi gahore ku isonga APR fuse ekipe ihorana insinzi nyamukandagira mu kibuga cy'ikarase mitoto iyo urebye mu izamu inshundura ziranyeganyega APR dukunda ubaye ubukombe mu gutwara ibikombe gahore ku isonga polisi we genda uragatoye umena inyanya z'abagore polisi we genda uragatoye umena inyanya z'abagore hanyuma urakoze cyane wowe witwa nde bahita Afande Chojesh situruwaya manuka ku gisozi urumva nta murare ufite murare nayo urana kuko natangiye rukare ejo urumva imyuka yo nayizigamye kuko urubanza nsigaye cyangwa intambara nsigaje kurwana nayira akazi hanyuma reka duhere kuva ku munsi w'ejo witeguye ute kugira ngo bize kugera kuri uno munsi uza kuba wagiye guhura n'ikipe ya polisi wumva umeze neza imyiteguro yawe biteye ite kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba witeguye ute wisiga gute amarangi duhere aho ngaho oya polisi njye ntabwo bineye Chojesh situruwaya kuko akabikarimenya ntambwe igira umushumba
icyo mbona andikiwe nuko na ngomba gucyura amanota kandi barabizi ntago baramusahane yabasaza abo bwabo baradutinya niyo batubonye naho barahungaba ukanda gatumiza kwejeje amongo mwipampi mwipampi mu bube buryo kwipambara bano ko twishamika niko twigishije yo siporo kwambara inkweto kana bimitima yinangira bizaho barare yo batambara inkweto ku murenge barabakubita bona mureyo wizera imana nawe namureyo wizera imana yarinze aperi zandinda namureyo wizera imana buryo mureyo no kubita umugore akahukana najye kumureba gahorana ikibando munsi y'igitaro mu byo bakora byose baharanira kubimbwa mu muryango nubona ikipe icuruza imigati uzamenye ko ikeneye igikombe cy'icyayi siporo rwasohora imikati abafana ba peri ibihumba yuko abafana twavuye ku mikati twayivuyeho kuko biriya byo ibyo abantu batizera imana basebeje imikati uruganda rw'imikati rurimo guhomba kubera ko tuyabonye amafaranga hanyuma se wenda kuri mobilisation nk'abafana muraza kujya kuri stade sangahe twebwe ubu turi tayari ni nk'aho twageze kuri stade nonaha ubu ni nk'aho twageze kuri stade isaha ya match iratangira twagezeyo ubu ngubu tugiye kubanza tunyure ku bashuti bacu bandi tubana mu gufana peri ubundi tubanze tubarebe tugereyo ubundi tujye kuri match hanyuma umukino ubanza mwatsinze ikipe ya Police Football Club muri championnat ku gitego cya Shaibub umukino wo kwishyura muyitira igitego kimwe cya Ruboneka Jean Bosco ni kimwe kimwe fazare na fazare tour mugiye guhura ku mukino wa nyuma ariko itandukanye na champion icyizere kiravahe yes icyo nkubwiye cyo ndayikubita kandi ntibunavuze ngo ndase n'ibitego umva n'ibitego bitatu noneho natangaje nge nta nubwo ari no kumbwira ngo n'ibitego bitatu hanyuma biratindwa nande njyewe umuntu mvuga utsinda igitego uwa mbere utsinda igitego iruboneka Ruboneka Jean Bosco. Yes. Icya kabiri cyo ntago mbizi ariko icyo nzi cyo ndatsinda bitatu. Uratsinda bitatu? Yes. Uyu munsi ayergiye wenda nko mu mikino itambutse abafana bape bakunda kugenda barekara amabaga bati ntago mbagenda babona abakinnyi barimo nka Bashaibub, Binjeme, ntago mbagenda babona Apam nawe ntago hari neza. Kwa mudafite rutayizamu wa Victor Mbaoma Chukwimeka. Uno munsi ntago yabuze kugaragara ku mukino. Equipe ya Police ifite abakinnyi bakomeye harimo Bahakizimana Muhajiri yazanye umukinnyi ukomeye nka Peter Ogblevor avuye mu ikipe ya Musanze. Uyu munsi ntago mufite imunya yuko ikipe yazikabakanga ikabatwara igikombe. Twebwe abakinnyi bacu barahari. Mbaoma nubwo atari gukina ariko arahari urumva kandi n'abahari buri mukinnyi wese muri aperi urabibona ko aratsinda hanyuma tubwire icyo mvuga cyo twebwe gutsinda buri muntu wese wakwiyumvamo ubutwari yatsinda turi kumvika kandi njyewe njya gufana aperi ntabwo mfana umukinnyi umwe kuko ejo yataha bakaza n'undi njye mfana izi ikipe izina aperi cyangwa n'undi wowe ufana aperi apana umukinnyi ntabwo mfana umukinnyi ariko tutangira ngo watangiye kwifana ryari hashize igihe kinini cyane ubwo kuko sinkwize ndabona wambaye n'ishapure irimo umweru n'ubururu amabanga yacu nubwo tuyakumira yose icyo twakubwiye cyo ngiye cyogeshe situruwaya ntabwo mfana umukinnyi umwe muri kimuga mfana ikipe ya PR kuko n'undi wese yaba intwari akabikora umupira uridunda ariko icyo nzi cyo ikipe yacu n'igitinyo ntabwo ari iy'igikundiro biratandukanye rero ibyo mwumvisha abo utabwira n'abareba bari ahangaha ushaka kutwumva turi bandi bakandagira ntabwo batagira umushyitsi abareba mwe mubyumva muzubaka ikipe itsinda cyangwa byarabananiye muzavuge bazayigure niba yarabananiye hanyuma dusoza sinzi niba ari mu mwaka w'abakunzi b'ikipe ya mukandagira n'ubundi twebwe icyo twaha abafana na peje nuko bagomba kuza kuri match tugashyigikira ikipe yacu nk'uko n'ubundi basanzwe babikora ewana apara tupa dani kaba imbere niwe kiboka kaba imbere igiki igikombe kaba imbere Kaba imbere, ni wa kiba, kaba imbere,
Yesi hanyuma rero nkuko mubireba cyane ni inyarwanda.com twaturi hano Nyabugogo naho twaturi kumwe n'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club n'umukino uza kuba ku isaha y'isaha 12 kuri Kigali Pele Stadium n'igikombe cy'intwari ubwo giherukana ikipe ya APR Football Club n'ubundi yagitwaye uno munsi baza kuba cyane ikipe ya Police na makipe yomba akomeye kandi ubona iko akomeye cyane twaza kuba tubireba rero ku mugoroba ubwo tuze kuba duhura ku isaha y'isaha 12 turi kuri umukino dari Eric Munyantore Karikeza kabona zose mukomeza kugukurikira ku Nyarwanda Mukore marishe marishe mugena mu sirikare nyi Ha ha ha.